Ubundi taille nk'iyi yawe niyo mba nshaka, wakinze mana wi, wallahi. Nanjye ukuntu ibi bituza we biri kunyica, ndabireba Ako se- nkashanyarara, Oya. umubiri ukandya. Mana yanjye. Ntabwo hano Ako si bujya, reka nkoreho ariko. Hano se? Oya, Oya, reka nkubwire. Ngomba no kumva ukuntu wakina umuzigo umeze neza. Oya, buretse gake nkubwire, buretse gake. Urabona hari ukuntu twajya ahantu hameze neza, sibyo? Gute se? Nyine. Ubu nzamenya gute? Oya, buretse gake ariko nawe ugenza ibintu gakeya. Gute ngenze gahoro? Hari ukuntu twajya ahantu hameze neza, hacecetse, hatari urusaku, ku buryo nyine twumva n'uduti tw'inyoni twemereye kimwe, hanyuma ukazahakora ahantu hose uba. Wasanga ukunda kubeshya. Ndabizi baby, I know. Ariko hari akantu nibagiwe kubwira. Kagakise chérie? Nyine urabona mfite utubazo dukeya. Se baby, ikibazo ufite ntazi ni iki? Nyine kamikubwira, sibyo? Nshaka amavuta, sibyo, yo kwisiga, yes. Yarashize. Ikindi ntabwo ari icyo gusa, noneho n'imibisuko bajya bansereza ngo birashaje, ngo nasutse ibintu bibi. Nshaka nyine nabyo kubihindura. Birashaje. Ngo ni bibi, barananserera. Ngo bisuko ni bibi? Njye nigeze kumbwira ko ari bibi? Wese wabimbwira kugenda kwaka amafaranga. Mwese baby, ntabwo uri umugore wanjye? Nyine. Nigeze nkubwira se ko ibisuko ari bibi? None se abandi ko babimbwira kandi ari Reka benshi, ntabwo aba ari kanakubwira. Reka njye nkubaze ikibazo kimwe. Buri munsi amafaranga y'amavuta, buri munsi amafaranga y'imisatsi, iyo misatsi niyo ujya kwerekana hehe? Ngahumva rero, none se umuntu azareke gusa neza ngo ni ukwerekana abantu? Werekana imisatsi rero, niko kazi usigaye ufite. Nese ubwiza bw'umugore ni iki? Si umusatsi we? Jya umbabara tujye twumvikana ku kintu kimwe, sinkugora ku bintu byinshi. Ubwo urumva rero utangiye kuzamura izo si, uraje ngo niyambirisha utuntu rero kuri usigaye wambara. Nambaye neza, ubona ntaberewe? Usanzwe Ibyo ujyana nanjye bigezweho. ubundi wambaye gutyo. Nese ko twagenda, jya umbabara nawe ukazashaka impamvu yawe. Jya umbabarira, jya umbabarira, njye amafaranga nyuma mfite ikintu yapangiye. Wayapangiye se? Sindi chérie wawe? Ntabwo ujye wapi, ntabwo bikunda, harimo nanjye mu nshingano zawe, rega ndimo. Ese baby, ubuyobewe ko abana bacu badukeneye? None se baba dukeneye? Ubuyobewe ko bakeneye minerval, ubuyobewe ko bakeneye ibyo kwiyitaho, imyenda yo kwambara, ibiki byose? Nanjye ariko ndi mu nshingano. Oya. Ugomba Oya, kwita ku oya, bana n'umugore. Oya, Bebe, rwose. ariko wajya uyu Nese nyine ndabiyobewe. None se kuki utabyumva nyine? Imisatsi irashaje, amavuta nayo yarashize. None se uragira ngo nsene? Uragira ngo nsenera? Reka mbere wambwiraga chérie bébé, rwose ngo ushingana izosi. Ahubwo nyine no kujya gushopinga, imyenda yabaye mike, yarashaje. Yabaye mike? Nkeneye udukabutura dushaka. Reka nkubwire ikintu ugomba kumva, ikintu ugomba kumva kimwe: ntabwo njye nzajya nirirwa ngushyirishaho imisatsi, nk'amafaranga ushyiraho imisatsi, nkaguha amafaranga yo kugura imyenda, ukambara utuntu tumeze gutya tw'utubini ufite. Ese uba ugiye kubyereka abantu? None se wowe wambara ugiye kwereka abantu? Kuki udasohoka wambaye ubusa kuko ari njye? Ngira ukubona hari abantu njye mba ngiye kwereka se? Babura se ubundi wowe? Ubundi nkwizeye. Ariko reka nkubaze ikibazo kimwe: abagabo basigaye bagushuka kwirwa wiyambitse ubusa gutyo. Buri gihe abagabo. Oya bébé, Ubwo hari umugabo uri wambona? Oya, reka- Nawe? oya, Oya bébé, tujye tuvugana ku kintu. Ariko si nk'utu tuvugana Icyo iki? nshaka ni amafaranga. None nta ikintu gihe kintu ndikumva. Icyo nshaka ni amafaranga kandi ugomba kuyampa. Erega uri sérieux? Ntabaseriye, ntabaseriye. Ese mu cyumweru wisukisha kangahe sera? Nisukisha kangahe? None se ubu umeruka kwisukisha ryari? Ariko akanakumva. Ibi bintu ni bibi, sinakomeza ngiye kugera mu muhanda mbifite. None ubimenye, kandi n'amavuta yashize, sinbwemera gusa nabi. Mana ya. Ibyo ngibyo rero byumva, wajya kunda ngo uko byose utazabikora se? Narongoye imisatsi n'imyenda se, cyangwa narongoye umugore? Waza kumbwira ko mfite imisatsi myiza, unteretse unyibwirishwa utugambo, siko bizagenda bite? Ugomba kunkishaho ibintu byose wansanganye, ntabwo rwose byavamo. Usanga abo bagabo bayigushyiririsheho. Ngo iki? Rekana nawe, reka. Ubundi uyu ni umushumba ni iki? Njye ndimo namubwira ngo antegere, nshaka kwigira mu kazi, kikanga kuntegera. Ni gute ugenda n'amaguru? Ni gute ugenda n'amaguru hari za sarasi? Ngwino hano, ngwino hano. Ushaka kugera ngo mbanze ngo utware ngugeze? Nshaka kujya Kimisagara. Kimisagara nta kibazo, ucerera kuri moto ngujyane. Nese uri umu- Ugerekana n'imbwa n'imbobo nk'izi ngizi. Bébé, wabanza- Ese uri umumotari wowe? Ntari mu motari, ndi iki? Uri kubona ndi iki? Hari moto wowe ufite ko njye nyifite? Umumotari aratukana. Iki? Agututse ngo iki sawa? Ni uyu nguyu ngiye gutwara, ntabwo ari wowe. Genda. Ahubwo mu mafaranga ngeze Kimisagara. Urafata umukobwa nk'uyu nguyu mwiza ukamutesha agaciro, warangiza Ngamutwarira ubuntu. Wambaye amafaranga akagera. Aba ni ba bagabo nakubwiraga. Abagabo si turazanye, ndatari Umva mu Umva, ndamwibwira chérie, icara hano kuri moto, vugana nawe wicaye kuri moto, ujye urekana n'imbwa nk'izo. Umva bébé, ndakuza, ndakuza. Banza kunagira. Mva moto. N'ikindi gihe, n'ikindi gihe, n'ikindi gihe. Wambaye amafaranga. Ujye umenya abantu ugendana nabo, uri kumva? Moto, reka nkubwize ukuri. Umva, kamaze mubwire. Abanyamahane hano. Ubundi reka maze mubwire, ni gute wowe umenyana n'abashumba? Nyuranga nawe. Uyu ni Nyuranga. Ni umuyede. Byanze, nibajya kundongora nasize simbi. Sinakubwira ikintu. Baby, ni hano. Hano wari uhanze. Nari makurengeje. Ariko muto kuba kujya hano ntawe. Ariko se ni gute waba uri mwiza sinkugira? Oya. Niyo mpamvu naguhisemo. Ngiye gahunda wawe. Hano, ariko se mbabara mbwiza ukuri, ni gute nkawe wifata ugateretana n'imbwa nka ziriya, abantu badafite amafaranga? Umuntu araba atanagusohokana byose ngo akugurire n'icupa na rimwe, umbwire ngo wakumvikana neza? Ntabwo ko umutima ujya ahantu hose ubonye, ugira ngo iyo umuntu ahitamo nawe guhitamo kariya kantu ngewe nkareba. Kuki mwibeshye? Mwajya mubanza mukitegeza, mukareba Abagabo abagabo. Twasezeranye. Mujye muri abasore, murabona bafite amafaranga, uriya yagusohokana akaba yakugeza ku kiko? Sinzi nanjye ibintu. Uretse kwicwa n'inzara, umukobwa mwiza nkawe, eh? Babara undebere, umukobwa bapfusha ubusa, izi ni nyasha. Uriya ariko nawe, none se nkubeshye? Njye mfite amafaranga, nta kibazo na ahubwo tugende nkwerekeze nkugeze nawe heza. Ngezayo. Erega unaseka neza wakintu. Ubundi taille nk'iyi yawe niyo mba nshaka wakintu. Mama wi! Wallahi. Nanjye ukuntu ibi bituza we biri kunyica, ndabireba Ako se. nkashanyarara. Oya se. Umubiri ukandya. Mama yanjye. Hano. Ako si bugire nkoreho ariko. Hano se? Oya, Oya, ariko. reka nkubwire. Mba ngomba no kumva ukuntu wakina umuzigo umeze neza. Jya buretse gake nkubwire, buretse gake. Urabona hari ukuntu twajya ahantu hameze neza, sibyo? Gute se? Nyine. Ubu nzamenya gute nimba- Oya, uretse gake ariko nawe genza ibintu gakeya. Gute ngenze gahoro? Hari ukuntu twajya ahantu hameze neza, hacecetse, hatari urusaku, ku buryo nyine twumva n'utunyoni twemereye kimwe, hanyuma ukaza hakora ahantu hose uba. Na wasanga ukunda kubeshya. Oya, ntabwo njya mbeshya, None njye se nimba ndabeshya? utabeshya se bebe, Iyo mba mbeshya ntabwo tuba twajyayo. Oya. Hano ufite ibituza. Dore reba ko uko wagira ngo uri kumbeshya. Oya, Uzi ntabwo. ko wajya umenya ko njye ntandukanye na bariya. Nyine muratandukanye, ndabibona. None ureba Ariko amatwi nawe. atukura menshi. Mana we. Ariko se kandi ujya hano ni mu muhanda, ujya ariko si bimwe. Ariko ziri mu Ujya ariko nawe rero Gera hano. ntabwo wumva. Ngwino nkubwire. Ngo ngwino nkubwire. Basigaye agenza gake. Wajya wemera ko twakundanye. We nakubwiye Ngo ngo tuza twareba. basi, tuza. Ngwino nkwereke basi. Oya, ndanze. Oya, Rero reka. ukuntu twareba ahantu heza, si byo? Akaba ariho tujya nyine tuyinjira. Nibyo uri Hanyuma gushaka se? ukisanzura, ukagura uko ushaka ahantu hose. Ngo Nyine basi, ndi uwawe ngo nawe. basi mobere. Ako mana kapucure. Ukuntu uzi guhobera nanone. Mana we. Umva se. Maze ubu ngubu njye ndi kumva twahita tunabikorera aha ngaha. Ko se wagiye ureka kwijena? Sasa mbaze mureka ahangaha wifata ukankubita umunani isano ufite ese ibyo riberemo ariko uzi ko wa mugani uri indaya. Ko ari umugabo yagize Abakobwa n'uwawe. b'iki gihe ni uko umuteranya abagabo bakaba banakwicana cyane, uzapfuka ngo ko wanuzaho. Ahubwo uzapfa gutya ari wowe, bebe. Ntabwo no ku bandi, njye ntabwo ndi mashwi atazajya n'umuntu anakumbaza.